Zanje, muraho neza tubahaye ikaze muri gahunda yo kwiga binyuze kuri radio iyi ni gahunda yateguwe na guverinoma y'u Rwanda binyuze mu kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda REB ku bufatanye na banki y'isi muri kumwe na mwarimu wanyu Mukakinyana Pauline uyu munsi tugiye kwigana n'abana bo mu mwaka wa mbere w'amashuri y'inshuke ariko dushobora gufatanya n'abandi bana bo mu mwaka wa kabiri n'uwa gatatu w'amashuri y'inshuke kugira ngo basubiremo ibyo bize. Ni ngombwa ko buri mwana aba ari kumwe n'umuntu mukuru ashobora kuba umubyeyi mukuru we cyangwa n'umuntu mukuru w'abana kugira ngo amube hafi mu gihe akurikira amasomo amufasha kumva no gukora ibyo asabwa. Turabashishikariza nanone kandi guha abana umwanya ukwiye n'ahantu batabangamiwe n'urusaku cyangwa n'ibindi byose byabarangaza. Shuti zanjye, uyu ni wa mwanya rero dufata umunota umwe tugakaraba intoki dukoresheje amazi meza n'isabune mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Ndasaba ababyeyi cyangwa n'umuntu mukuru uri kumwe n'umwana kumuyobora muri iki gikorwa. Zanje mwarangije gukaraba intoki? Ni byiza cyane ndabashimiye. Ngaho ni mwicarire. Muribuka ko ubushize mu isomo ry'ibidukikije duheruka kwiga uburyo bwo gutwara abantu n'ibintu ku butaka. Uyu munsi rero tugiye kwiga iminsi mikuru mu muryango. Nkaba nifuza ko isomo ryacu rirangira buri mwana wese ashobora kuvuga ibiranga iminsi mikuru no kugaragaza imyitwarire ijyanye nayo. Shuti zanjye, uyu munsi rero ngiye kubasomera inkuru yitwa umunsi mukuru iwabo wa Shema. Niba mwiteguye rero reka nyibasomere. Umunsi mukuru iwabo wa Shema. Iwabo wa Shema badutumiye mu munsi mukuru wo kwita izina umwana wabo wari wavutse. Mama yaramerekeje. Tugezeyo dusanga bateguye ihema hicayemo abantu benshi. Bateguye indabo n'ibipirizo byinshi. Hanyuma natwe baratwicaza. Mama yambwiye ko abana badakubagana mu birori. Nko kugenda mu bashyitsi, kwirinda kurya no kunywa ibintu bataguhaye ndetse no kurwana n'abandi bana. Ngezi wabo wa Shema nahise mbyibuka nuko nitwara neza. Nasanzewe n'abandi bana baduhaye ibiryo byinshi binyuranye ndetse na fanta. Nuko dutangira kwita umwana izina. Jyewe namwise Keza. Hahise haza ababyinnyi ndetse na ba bandi bita intore. Barabyina natwe turabafasha. Buba burije mama arambwira ngo dutahe. Sinifuzaga ko ibirori birangira. Turataha nuko mama arashimira ko nitwaye neza mu birori. Bana shuti zanjye, ndizera ko mwateze amatwi inkuru yacu. Noneho rero reka nongere nyibasubiriremo. Hanyuma ndayibabazaho ibibazo numve ko mwakurikiye neza. Muriteguye? Yego! Murakoze cyane. Umunsi mukuru iwabo wa Shema. Iwabo wa Shema badutumiye mu munsi mukuru wo kwita izina umwana wabo wari wavutse. Mama yaramerekeje. Tugezeyo dusanga bateguye ihema hicayemo abantu benshi. Bateguye indabo n'ibipirizo byinshi. Hanyuma natwe baratwicaza. Mama yambwiye ko abana badakubagana mu birori. Nko kugenda mu bashyitsi, kwirinda kurya no kunywa ibintu bataguhaye ndetse no kurwana n'abandi bana. Ngezi wabo wa Shema nahise mbyibuka nuko nitwara neza. Nasanzewe n'abandi bana
baduhaye ibiryo byinshi binyuranye ndetse na fanta. Nuko dutangira kwita umwana izina. Jyewe namwise Keza. Hahise haza ababyinnyi ndetse na babandi bita intore. Barabyina natwe turabafasha. Buba burije mama arambwira ngo dutahe. Sinifuzaga ko ibirori birangira. Turataha nuko mama arashimira ko nitwaye neza mu birori. Murakoze cyane ndabashimiye ko mwateza amatwi. Niba mwiteguye rero reka mbabaze ibibazo kandi musubize. Abana nuwuhe munsi mukuru wari wabaye wabo washema? Bibwira uwo muri kumwe. Ni byiza cyane. Umunsi mukuru wari wabaye wabo washema ni umunsi wo kwita umwana wabo izina wari wavutse. Shuti zanjye, ni iki cyerekana ko hari habaye umunsi mukuru? Ngaho bisobanuro muri kumwe. Muntu mukuru uri kumwe n'umwana mufashe gusobanukirwa n'ibiranga umunsi mukuru. Murakoze cyane. Ikigaragaza ko hari habaye umunsi mukuru nuko bari bahateguye. Hari ihema zima abantu benshi, hari hateguye indabo n'ibipurizo. None se ushuti zanjye, mu gihe cyo kwita amazina umwana wabo wari wavutse, ni irihe zina yamwise? Ngaho uribwira uwo muri kumwe. Ubivuze neza cyane. Yamwise Keza. Bamaze kwita umwana izina, bakoze iki? Bisobanurire uwo muri kumwe. Murakoze cyane. Bamaze kwita umwana izina, haje ababyinnyi bafatanya nabo kubyina. None se bageze mu rugo, ni iki cyatumye umwana mama wamushimira? Bibwira uwo muri kumwe. Murakoze cyane. Mama yamushimiye ko yitwaye neza mu munsi mukuru. Shuti zanjye, mu nkuru yacu batubwiye ko mu minsi mikuru abana batagomba gukubagana nko kugenda mu bashyitsi, kwirinda no kurya ibintu bataguhaye ndetse no kurwana n'abandi. None se shuti zanjye, mwebwe mugiye mu minsi mikuru mwitwara gute? Bisobanurire uwo muri kumwe. Murakoze cyane. Buri mwana wese yavuze uburyo yitwara neza ari mu minsi mikuru. Mugero mwagize iminsi mikuru rero cyangwa mwayigiyemo, mujye mwitwara neza nk'abana bafite ikinyabupfura. Ndetse iyo myitwarire mujye muyihorana igihe cyose n'igihe hatabaye ibirori. Isomo ryacu rero naharirangiriye, ariko reka mbasigire umukoro. Muze kubwira abo mubana batakurikiye isomo ryacu inkuru nabasomeye. Ngaho nimwiha amashyi menshi. Murabeho, naho ubutaha. Yandura ku buryo bwihuse cyane cyane abantu bateraniye ari benshi binyuze mu matembabuzi aturuka mu guhumeka, ukorora, kwicamura cyangwa guhana ibiganza n'umuntu wayanduye. Mu rwego rwo kwirinda no kuyikumira, abana twese turasabwa kwirinda kuramukanya duhana ibiganza cyangwa guhoberana, tukaguma mu ngo zacu no kwirinda gukorora, kwicamurira iruhande rw'abandi bantu, kwirinda kujya ahantu hateraniye abantu benshi, kwirinda kwikora ku munwa, ku mazuru cyangwa mu maso igihe cyose tutakarabye intoki
dukoresheje isabune n'amazi meza. Tujye dukaraba intoki buri gihe dukoresheje amazi meza n'isabune cyangwa arukore yagenewe gusukura intoki. Irinde kwegera abandi igihe cyose barwaye inkorora, ibicurane cyangwa ufite umuriro mwinshi. Ukoreshe agapfukamunwa kandi ubwire ukurera ahamagare nimero 114. Abana mbere na mbere. Itetero. Kigano cy'abana itetero mugikurikira kuri Radio Rwanda buri wa kabiri guhera saa 11:30 z'umugoroba. Mwongera kandi kugikurikira buri wa gatandatu guhera saa 4:30 z'amanywa.